Ugira n'indi ukoresha? Iyi nzu iri i Nyagasambu, kuri kaburimbo neza ubu mubibona. Iragurishwa rero, ni inzu y'ubucuruzi ariko ifite no mu gikari ushobora kuba wanaturamo. Inzu rero ibyumba bitatu na salo bigari, urayibona ni kuri kaburimbo neza neza, ku muhanda neza hano kuri kaburimbo. Aha ni imbere hayo rero, twakomeza no mu gikari. Ni inzu yubatse mu buryo bwa konoshi, ushobora kuba wayicururizamo cyangwa ukayituramo. Urayibona aha ni mu gikari cyayo, ibi ni ibikoni ushobora kubivugurura. Aha ni hepfo hayo, ni ubusitani bwayo, ifite ahantu hagari, ifite gahunda yo kuba yagurishwa, irapavomye ukuntu muyibonamo imbere. Ifite ibyumba bitatu na salo bigari. Iri kuri kaburimbo neza ubu mubibona, urabona ko imodoka zitambuka. Inzu rero ikaba ishaka miliyoni 5. Murayibona ni inzu ifatika. Sawa sawa.